Cyusa ihangane. Can you see me now? Can you? Will you? Reka ngwerekeze iwanyu. Can you hear me now? I want you to see me. I want you to hear me. Cyusa, bikubayeho bishobora kuba kuri buri wese. Nanjye kandi ntiretse. Kuva nakira ndakubaha. Ntibizahinduka. Ndakwizeza ko nzagora hafi. Ubu nta bintu byinshi dufite byo gukora ku kazi. None kuki utafata iminsi y'ikiruhuko wari usigaranye umwaka? Igihe uzumva umerewe neza uzagaruke ku kazi. Kandi wampamagara igihe cyose. Can you? Will you? Can you see me? Can you? Will you? Naranduye kukige Mukunzi bite? ni byiza. Yarinde? Murumuna wanjye avuze ko yatangiye imiti igabanya ubukana kandi biragenda. Muyobozi, erega jye n'umugore wanjye twagiye kwipimisha, none twembi Kuva nakira ndakubaha. Ntibizahinduka. Ndakwizeza ko nzakuba hafi. Bite Sophie? Uraho? Urakoze. Yego rwose. Uhagarike gahunda zose mfite uyu munsi. Ikinyamakuru. Urakoze. Igazete. Akira. Reba akira. Igazeti ibindi binyamakuru. Irashaje cyane ariko Nta kibazo rwose. Urakoze. Inoti. Mwana. Gaya makuru y'uyu munsi ikinyamakuru yemwe. Igazeti icyanzu. Muraho madam. Muraho namwe. Ku byerekeranye n'abakozi mukorana banduye virusi, ugomba kwitonda kugira ngo utazabamenera ibanga ry'uburyo bahagaze. Uburyo bwiza bwo kubafasha ni ukubakangurira kujya mu bigo by'inzobere nk'iki cyacu. Hano bazabona ubufasha bukwiye, inama, ubufasha burinda ihungabana n'ibindi. Kandi ikigo cyanyu cyakagombye gushakira ubufasha abakozi bacyo babana na virusi. Gushyiraho politiki yihariye mu kigo cyanyu nk'igisubizo cya virusi. Dore amazina ya bimwe mu bigo bifite iyo politiki yihariye. Bigiye bifite ibikorwa byo kuyirinda. Bifasha abakozi babyo kwipimisha n'imiryango yabo, bitanga n'udukingirizo. Hari kandi na bimwe byagiranye amasezerano n'ikigo cyacu mu gutanga ubufasha mu ibanga ku bakozi babyo babana na virusi. None ushoboye wabareba bakaba bakubwira uko byabagendekeye. None urabitekeza iki? Jye nshyigikiye icyo gitekerezo. Tugomba kugira politiki y'ikigo yihariye yo gusubiza ikibazo cya sida, kuko ishobora kudufasha guhindura isura y'ikigo cyacu mu rwego rw'igihugu na mpuzamahanga. Tugomba kumenyekana nk'ikigo kibereye abandi urugero, sibyo?
bamwe bavuga ko dufite inshingano zikomeye mu kurwanya virusi. Yego, nibyo. Ariko ikinshishikarije kurusha ni ibyerekeye imari. Maze iminsi kuri interineti nkora iby'ubushakashatsi. Ubushakashatsi bwerekana neza ko politike zigamije kurinda abakozi ubwandu bwa virusi no gufasha ababana na virusi ari icyemezo cyiza mu buryo bw'imari gituma hakorwa izigamwa mu gihe kirekire. Inyungu twakura mu ishoramari nk'iryo sinshidikanya ko yaba ari nini cyane. Rero ku byerekeye imari nta kibazo. Uraho neza Cyusa. Urakoze. Poli bite byawe? Ni byiza. Karibu Cyusa. Aha, Pierre. Abi wawe. Ameze neza. Biragenda? Cyane. Urakoze. Aramutse. Muraho madame. ubundi nuko tubigenza. Muraho. Uraho Cyusa, uraho neza. Ni byiza cyane. Umva Cyusa, paturigeze gutumaho. Yewe, mbwira. Numanuka umfotorere izi mpapuro uzinyoherereze ku mucungamari. Yego, injira. Urakaza neza. Umva, waba wibuka ko wa muhango wo kwakira abakozi ari vuba ahangaha? Waba umfashije cyane uramutse uwuteguye wo ku giti cyawe. Ufite uburenganzira bwo gufata ibyemezo byose kandi ugakoresha ibyo ukeneye byose utarengeje ibiteganyijwe. Ariko urambabarira icyavuga n'umuyobozi. Naho mukanya. Okay. Urakoze cyane. Shuti, mwese muzi ko mu minsi ishize twagiye tugera kenshi amanama yerekeranye n'uruhare ikigo cyacu cyagize mu gushaka igisubizo kuri virusi ya sida, kimwe nk'ibindi bigo bikorera muri aka gace. Turashaka gushyiraho dufatanyije namwe politiki izashimangira agaciro kihariye ka muntu, buri muntu. N'ikindi rero, hari icyo nashakaga kuganira namwe. Ninde ushaka izi noti? Ngaho muze muzifate. Nishimiye iyo ntambwe. Mbere yuko nyiguha inoti, nifuza kubaza ikibazo. Iyi noti irifunyaritse, urayishaka? Yego muyobozi. Iyi yo umuntu yayanditseho hano ndetse nacitse. Uracyayishaka? Yego rwose. Iyi yo itangiye gusaza. Urashaka n'ubu? Ntacyo bitwaye cyangwa. Inshuti, nta nimwe muri izi noti kiri nshyashya. Ariko muracyazishakana n'ubu kubera ko agaciro kazo katashize. Ubu rero twitekerezeho ku buzima. Kenshi mu buzima tuzababazwa, duhungabanywe n'abantu cyangwa n'ibintu. Kenshi dutekereza ko nta gaciro dufite, ariko mu by'ukuri agaciro kacu ntabwo kahindutse.
ku bantu badukunze dushobora gutangira bushyashya tukanashyikira intego zacu kuko agaciro kacu k'imbere kakiri kose. Nuko cya kabiri twashakaga gushyiraho komite irwanya virusi ya sida. Ndashaka kumenya niba muri mwe hari abantu bashaka kuyijyamo.